Filime mbi nari nabakorera ra kuva nabaho. Sasa noneho bayise ngo iki? Savimbi Ndori Galaxy Film. Abo ni abateguye iyi filime, ntabwo yateguwe n'umuntu umwe. Nyiri filime nta wundi, Ishimwe Scoot. Niba warabonye Intwari y'Abaturage, Hero of People, iyi noneho hari igihe mbabwira ibintu mukagira ngo nyine ndi gukabya. Filime irahari, AST cyangwa se Ishimwe Scoot Film. Nanone abona bateguye DOP Stiga Pro, director nanone aracyari Ishimwe Scoot. Iyi filime ariko se yari kuba ari utugambo wenda iyo filime muba mutagiye kuba mugiye kuyirebera. Nimba ukunda umugeri, niba ukunda isasu, niba ukunda, mwihangane, iyi filime yari ingobanyije ururimi ariko hagiye gushya. Sasa barakwereka dutangiye gute filime yacu. Hakuno sore grenade irabanza mukoze ibicu. Byagenze gute iyi filime? Ariko nyagasani Mana yanjye, noneho muri aha ntabwo mba ngira ngo rega mbatuburire. Dutangiye filime. Yitwa Tuyizere John. Rimwe na rimwe abantu dushobora kubeshya ko ubuzima bwawe butahinduka. Bamwise John mu Kinyarwanda, Venture, uwihorera, umuhozi. Nuko waba uri kose n'ibyo waba ufite byose ushobora kubihomba mu gihe kitarenze amasaha. Atari ko nyamara nimba uzi ko ubuzima bwawe butahinduka, ibyo wari utunze, ibyo wari ufite byose ushobora kubihomba mu gihe kitarenze amasaha 3. Barakwereka mbere y'amasaha 48 umugabo grenade mukoze ibicu. Byagenze gute? Ubumuga bwo kutavuga. Hakuno barakwereka ni umuryango mwiza, umuryango wishimye, ya famille. Mubona hano ngaha ni murumuna wanjye, bamwita Ivan, afite Ati ni Ivan murumuna wanjye, afite ubumuga bwo kutavuga. Hakuno ni mu rugo, utubwira inkuru dutangiranye grenade muzamurika mukoze ibicu. Ni papa. Turiya ni papa. Silver. Yitwa Silver, mubyeyi. Umwana afite ubumuga bwo kutavuga, aritegura kujya ku ishuri. Hakuno hari undi bwabo pantaro, abanyeshuri b'iki gihe, urubyiruko, ngo amacupa, amacupa, amacupa. Papa, mwamwambitse vuba tudakererwa. Ase papa, mwamwambitse vuba. Igikapu cya Ivan. None se Louise wari hehe kataza ngo Ese ubundi Louise ari? Sasa bagiye kujya ku ishuri mu gitondo, bari kumukerereza. Banguka, banguka. Banguka abana tujye kwiga, ntabwo aguma hamwe. Mwana wanjye, humura, haracyari kare ntabwo. Erega mwana wanjye, nturakerererwa. Uwo bamwita Mariya, mama. Ni urugo dutangiranye. Iminota 30, kandi uyu munsi ni ikizamini. Bavuze ngo umuriro bukererwe ntabwo ari bugikore. Umuntu ukererwa nakora iki? Murimo muranyerereza. Umuntu aba yabyutse yitegura. Shh, ni iki papa? Nitugende, nta marenga hakuno. Bamugize intambara. Ya ibintu uba wabikajije Louise. Louise. Bavugaga ni mushiki we. Umuryango mwiza. Umusore yahombye iki? Yahombye iki mu masaha 3 yonyine? Byagenze gute? Byagenze gute? Ako mureba n'ishusho, arabona filime nyarwanda herererere ni teyatere. Wakinnye iyihe? Wakinnye iyihe? Nayo ngo Savimbi, ngo kandi ngo mbona nata. Mungendere kure, mungendere kure. Chérie, abantu bagiye kwiga. Barakwerekana urugo rwiza dutangiranye, gusa twatangiranye n'umusore grenade muzamura. Byagenze gute? Kuki filime bayise Uwihorera? Arihorera kuri nde? Byagenze gute? Ariko ndahari njyewe. Urumva ubundi iyo nagafashemo baravuga bati amayobera ngo ntayo. Hakuno barakwereka bari kwigisha murumuna we tututsi ufite ubumuga. Do ni iki? Hakuno umusore arimo arigisha murumuna we. Sore ni umunyeshuri, aracyari mutoya, bamwise John, John, John. Rega John, Abanyakigali. Hakurya barakwereka dore ku ishuri azatebeze si dore ibigofero aje amabandi. Amabandi hakurya ku ishuri, wangu niga, urumva do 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 do. Ubwo rero umubyeyi akaba ari aho ngo afite abana, umwana yagiye kwiga, ibi bitigisaza. Ariko abasore barancanga, uzabwira umukobwa ngo ni umukecuru. Imana igirere ukigisha kwandika ntabwo kiraza. Akuru urwana nta bwenge. Sinana manuga akabye n'ukuri kwima. Igihe bahereye barwigiye. Urwana igikumbe mukuru warimo arababara. Asemani uruhiro busa nk'umurozi. Uruhiro busa nk'umukuru akababara. Akababara bikamuryana. Kicyana kumbe ni kuri murumuna wande, uretse nze n'iki n'iki bawandika kuri murumuna wande. Bo barakibwira nticyumve. Kicyana ubundi. Mujinya! Mujinya! Hakurya umujito uwa mbere, uwa gatatu, yawe urushyi mu rugo, feri ya mbere ni mu rugo. Wongeye kurwanira ku ishuri. Wongeye kurwana? Uzi n'ibintu wangije ku ishuri tukabyishyura ejo. Uzi amafaranga mperutse gutanga warwanye. Papa yarwaniraga Ivan. Ariko yarwaniraga Ivan murumuna we. Ceceka. We, funga umunwa. N'ubumuga. Ashobora kuba ahantu bavuga nabi. Umwana ubana n'ubumuga ntabwo ashobora kuba ahantu batamuvuga nabi. Kuki ubundi ari uko bimera? Kubera iki? Igihe cyose umuntu azakora kwa Ivan cyakamurya n'urwa, ntabwo umuntu nzamureba. Uzakora kuri murumuna nzavunira mu mavi papa. Nushaka unyice ni yandi nzavunira mu mavi. Papa yararebye ariko se koko ibi ni iki? Uzakora kuri Ivan ni ukuvunira mu mavi. Hakuno. Kumva ko ibintu kuvuga turi kumvikana. Imari utayizi uko iki? Niko umuntu utanzaniye imari ubwo ujaho. Nyambuye pe. Gute se? Njye niwe wabashije gucika abandi. Erega boss ninjye washoboye gucika. Azanye ubuzima. Aba azanye ubuzima bwanjye mu muryango. Mwana wagaraye icyo ubuzima. Ubuzima nyakupfa we ninde ubukeneye ubuzima bwawe. Hano hari umuboss, arimo arabaza imari. Ntidutangiranye n'umuryango mwiza. Kurundi ruhande ari ingegera boss uri mu ruvuga imari yangiriye Cobra niko bamwiza. Utakwanga ngo tujye ku ishuri. Uyu munsi ntabwo ndi bugende. Muri ya famille ati tujye kwiga wapi? Numva ndwaye. Mama kudatunganya Ivan vuba vuba ngo tugende. Ese ko mutabwira Ivan hingu sasa buri gihe ubyuka kare. Mwese umunsi kuri mwarya. Ese mwese ntimushaka kwiga. Sore riga. Ajya ku ishuri hakiri kare. Niwe wibutsa mushiki we na murumuna we kugira ngo bagende. Bose barasigaye. Ntabwo bameze neza. Hakuno mushiki we. Sheri, ndabona tekinike yawe yakoze. Ese ubu ngo mu rugo babyemeye. Ahubwo mbwira duhurire. Urumva abana? Nawe uranga uri mu rugo ngo uri umubyeyi ngo ufite inkumi. Inkumi yahe? Ubuzima ubona twikaraba imihanda. Yakono sasa we uraza n'urutwe gusa nta mari. Wenda abantu bakora ukabona abantu ubuzima buragoye. Ubuzima buragoye, urumva? Umuntu aba akeneye akantu k'amafaranga nawe uraho. Hari ikintu mbeba? Ko twabanye nkagukoresha nkakubera boss, hari icyo nshinja? Ntacyo. No, ariko boss. Iki? Wa mugenda gutuma imari kozana umutwe. Boss. Mfite umugore n'abana bakeneye. No kuri mfite umugore n'abana. Hakuno neza ya mabandi yo kwishuri. Yaragiye aho ajya ruhondagura. Ukubita ingoma y'abarokoresha do. Kwishuri uyu munsi ndagira ngo wibuke umusore yaje kwishuri wenyine. Ubundi yajyaga azana na mushiki we na murumuna we ariko basigaye mu rugo. Umusore nguwo umusore filime nuko twayitangiye nta kintu na kimwe utari buzi ariko ndahari. Wewe abantu bahita batangira ngo Varisa Vimbi ndabizi filime rwose nta mayobera ntayo. We Umunsi ntabwo ugenzwe no kubakubita. Temera ibyo mbasaba. Mukora icyo mbasaba uyu munsi nta nkoni. Bera gukomba amabyi twabikora ariko icyo wadusaba cyose. Gukomba umwanda. Oya ntabyo gukomba umwanda. Uri hariya. Murabona uriya mwana kiriya cyuki. Ndagira ngo mugende mu mwiyenzo ntacyo ndi bubatware. Mwe mugende mu mwiyenzo nta kibazo mugende. Uriya. Uriya. Do. Ara. Uretse kuri abagushora. Bafitemo n'ubwoba nta mikino buriya ari igihe uyoba. Yoba. Ngiye nk'ibi ngewe niyo mpamvu nshaka kuvuga. Hakurya n'umugabo bamwise Cobra. Abahungu ahubwo nureba. Yego sha, namufashe. Namufashe sha. Agira abakozi agira nkamwe. Hano bamumuzana. Yeza cyane mugera bamuzana aho dusanzwe dure. Bose. Abo muri abanyamwuga cyane uve kumbura mukoro. Mbura kamaro. Abahungu b'abanyamwuga uve kungegera nkawe mudakora akazi. Hakuno do umukobwa w'abandi ni ku ishuri. Ngicara ahangaha ibi ni ibiki? Hakurya hari uwabasha arangije avayo. Ujye urebera na dore gutereta. Aza gutabara. Iyi tekinike nanjye narayikoresheje nyigasha. We. Ariko se ariko iki? Mwamugamo. Nanjye umanitse agiye gukubita umukobwa cyangwa umugore. Urumva kwigira intwara ariko ukuboko umuntu amanitse agiye gukubita umukobwa cyangwa umugore unvunira mu nkokora mwabaginga. Shereri yewe urumva oroshye tokasa utaniye he nabo wa Marine. Marine gusa. Marine gusa. Hakurya dore mushiki we. Kayagenda akebona igeramo ajya gutereta abandi batereta. Urugero rwiza do mushiki waba yakwibye n'ishuri. Haraka bagiye kurya isi mu bihuru. Sheri. Kwanza nakandafata akavido hano ni he burangiye we auza numbona nagiye gutembera mu byatsi do. Nagiye mu mujyi. Hari abami ibikururanda. Hakurya barakwereka dore mushiki we mu gashyamba afite sheri kwaje niki nawe urangaho ngo umubyeyi ngo ufite inkumi mu rugo ngo umwana wanjye aritonda birirwa bamuvuga amagambo umwana wanjye hererere daraka haraka hakuno dore ifoto do kumbe hafi aho mu ishyamba aho bifotoreza hakurya bifotoreza hari ukubitwa hari abarimo bara kinga ibifu hari agatsiko k'amabandi wa mugabo avuye Cobra kumbe babaga bazaga ngo baramufite sha Ndabona kisa nabi. Ndagira mereza hano sha mereza hano yinga ntumbaze yakoze iki Nzakubuza mu gihe ryaje. Hakurya wa kumbe umugabo isasu ntabwo umugabo akina bumvise isasu yewega isasu nagira ngo urebe ahantu mushiki w'umusore ari dore icyabaye byamukozemo isasu mukobwa avuze induru abakobwa avuze induru mufata abaginga bari bafite na kamera nagira ngo bafite telefone bari gufata amashusho ikimenyetso bica umuntu dore sasa dore bya bindi nababwiraga ujya kurya isi mu ishyamba wenda uyahuriyeyo n'abantu bagenzi be abo byo n'ibindi niki dore ngo baracaho ni mu ishyamba abasore bari bari mu ishyamba bararimenyereye dore ngo baracaho dore sasa dore ibibazo ngo biravuka filime itangira wari umuriro grenade zizamuka byagenze gute hakuno ni mu ishyamba bari bibese dore ngo barakurikirwa ni ikibazo hano sheri biranze igihe ururimi ruhinduka karuvati urabizi noneho ica hakurya iriyambaje ijishe numva musore ca hakurya umukobwa musore dore hakuno umusore barakwereka yaciye hepfo umukobwa arazamuka abasore dore ko bakaje bakurikira nde umusore ni kuri umuntu yi Torangawe ngo cihera manuka nabi ishyamba ni ribi ni inzitane bya byatsi n'ibiti bya gakondo atari biriya birirwa batera ishyamba ni kimeza sora co nakuno umusore tari yajya kure mushyira hasi vayo hano sasa abo bantu bica abantu bano bagabo nta mikino buntu babitwaje intwaro mumuzane sha uwo mukobwa mugire vuba umuzane Ayiwe agatuza yaciye hakurya abantu barakarangaza agatuza ngaho. Pakasa. Basi tangwira kaboko bavunira mu nkokora, nibyo nababwiraga. Kaboko yinga umuntu arajya kwicira umuntu ntago azicira umuntu mu mahoro. Uravuga cyangwa tuye atuye mwari muri kumwe utazi aho atuye, mwari muri kumwe n'umukobwa utazi aho atuye. Bakirabona bagiye ku musore barahundagura aranga bose. Ndakeka kiriya kijama kitari buvuge. Jinga ntago ari buvuge. Yaranze kukubwira. Yesu hari umuntu ujyanga kumbwira? Nta muntu ujyanga kumbwira. Icyo kinyendaro gusa. Kanze nkwerekesha wese umuntu utarambwira abaho. Avayo bamwise Cobra. Cobra! Niko sha. Niko. Yagize akaraye kajya he? N'umutwe mubi. Ngo ntuvuga sha. Ruhanga. Uravuga cyane ntabwo uvuga. Uravuga ntuvuga. Kitse no baza ukaba mama wawe tukishimira. Uza na mama wawe twishimane urebe ko ntakubwira. Mama wande icyuma barashishimura yewega yewega. Naguvuga. Akuzanira. Noneho tukuzanire mama uracyamushaka uretse wumva agasuzuguro. Wumve ukaba mama wawe tukishimishanye. Gire kugira ngo mbabwirezana mama wawe twishimishanye. Sawa. Sawa. Barashishimuye. Yoba cyakeneye kwishimishanya na mama. Ushaka kwishimishanya na mama nubo? Barashishimuye icyuma. Ariyo wavuga tu. Icyuma ariyo wavuga bagabo. Ushaka kwishimishanya na nyina w'umuntu ubwo intoryi barabanza bazisorome n'imbunda bayikata ariko ubu abantu urabazi. Hakuno sasa dore yuko yagataye. Mugenzi wamutaye nk'ishyamba. Waki mukobwa wanjye? Mukobwa wa niki? Papa nuko nje niruka. Nuko nje niruka kutavugisha ukuri. Sawa. Ubonye abantu bica umuntu. Kumba umukobwa nawe aba yakwebye ishuri akajya kureba sheri yakoraga iki muri ibyo bihuru wavuga iki? Aha. Nimero mwahamagaye nyirayo. Arongera arahamagara umusheri we yamutaye mu ishyamba nimero ntago ayifata ni ikibazo. Ni ikibazo. Nimero muhamagaye barabyanze bakuriye sini. Umukobwa agize gutya ruhuke. Ruhuke sinzi ariko mugenzi we sheri we ntabwo ari kwitaba ni ikibazo. Ni ikibazo do mu rugo. Ruwireba ninde ukomanga. Hano ni mu rugo. Deruka umusore bamubaza ngo uriya mukobwa atuye he? Mu rugo bikangamo nindera. Mu rugo bikangamo kumbe mwenyewe Cobra naba ariko sha rangije dore amabandi mu rugo dore amabandi dore indoro mabandi. Murashaka cyangwa muragenzwa n'iki? Yakeka buri mukobwa wawe azima kuturanga. Ba mukobwa wazi ikitugenza. Louise abo ni bande? Niko Louise. Papa abagabo n'abicanyi nabonye bica umuntu. Yewe bica umuntu. Uri umwicanyi mwiza? Nta kimenyetso agomba gusiga inyuma. Rero urumva umwicanyi nta kimenyetso. Akoze ibi niki? Bareka nze muzafata akabando. Kabando jya gukubita isaye gusha nureba uzehe dore ngo baramurasa. Papa dore ngo arapfa. Aba ni kwisha umuntu ari ukuntu gira mutabantanga do. Yavanye igikoresho abagabo nta mikino dore intwaro iriya ntwaro ari ukuntu yewe gaye intwaro zirahari. Amabandi asigaye twaza intwaro ziremereye. Mereza hano sha yandeba kure. Kandi ubwo abantu baramwegereye itabi ni ribi. Rangije do. Shyiriraho. Kugira ngo umenye ko umuntu abagiye no kwica abantu yenjoyinga binamuryoheye urumva koko mwatubabariye baratakamba nta kintu tuzavuga mumbabarire n'abana. Kobwa agize gutya tokasajya hakurya iri dore gucucuma umuryango wose barabarashe bose barabarashe dore ngo. Ikosa ritoya kwa kundi gusa umwana agira gutya akazerera akabona ibyo atagombaga kubona. Hari ibyo bita kubura ahantu utagombaga kuba uri no mu gihe utagombaga kuba ari. Dore uyu nguyu gutaha, dore gutaha, banze kujya kwiga, dore umuryango wose gutaha. Yageze mu rugo asanga n'imirambo. Nawe bitekereze, usize abantu ari bazima, watakwa kuntu bavuye ku ishuri ngo insaranga imeze nabi, ngo ninsanga batarayisha ndabamara, ugasanga bashize bose. Uyu musore ndagira ngo bakizi kuvuga ngo umuntu wakora kuri murumuna wanjye sinzihangana. None nta nubwo ari kumukoraho gusa yapfuye. Byose twabikemuye. Ko ikibazo twibagiye gukemura. Ko nta kibazo twibagiye gukemura buri. Iki boss? Telefone ya mukobwa dufashe amashusho hari uwahezanye. Telefone irimo video. None se mumaze iki mwakapfa? Telefone irimo video twica umuntu ntayo muzanye mura toka. Arebamo batatu bacaho. Kujya kuzana telefone. Kujya kuzana telefone hari uri mu rugo. Umusore wigeze kurera avuga ati papa wanyica uzakora kuri munani. Yewe dore abagabo ngo barigemura, dore abagabo ngo barigemura. Dore sasa kugera yeshuri yambaye na isinye buretse inyuma gato umusore dore umujinya yicagenze, dore umujinya uvanze n'agahinda. Yinga nawe reka tumuhe ibye, nawe reka tumuhe ibye. Petit amashuri yewe gatara mugeri. Kumbe umusore burya niyoroshye, umusore niyoroshye twaramubonye. Aba ntabwo ari abanyeshuri bagenzi be, ni n'abandi ni ingegera. Kaginga kamvuniye imbavu wangu, imbavu barazigoroye, imbavu barazigorora, bayabye icyuma dore ngo araswata agahita atera mugenzi we. Ye no gupfa birimo, agiramo ubwoba turapfuye. Yasogose mugenzi we wa mbere kugira umugeri hasi we bakubeshe. Cyuma biranga hasi, murandura nzu zarangije. Dore gusago yewe, dore umujinya yewe, dore umujinya adacha. Ha abibonye cawo, urabizi ndacawo cishene umugabo cishene. Reka ngaha ntago byavamo kuba wisha umuryango w'umuntu ukaza ngo wicisha ishene ngo uhunga. Arakurikira umwana ni umunyeshuri. Hakuno ni mu mayira hari abagenda bavuye gusarura ibisheke bitaneze shado. Acaho bamuco barabikoze ibicuwe nyagasana, abagabo baranyarutse ibandirica. Umusore arakurikira, ntago wakwica umuryango we ngo umucike, ntago wamucika umusore. Ngabo umusore arakurikiye. Sinzi umujinya agahinda ibandi kugera ngaha bakandagira ku gakanu byawe nakubwira ngo basicyonyeye agakanu. Ehe, amasaha agiye ari 10, amasaha agiye ari 10. Wibuke batwereka mbere amasaha 48 ubuzima umusore yarabayemo. N'impamvu filime bayise Uwihorera ubu none nimutangiye kubibona mba nababwiye filime nagenda ukayoberwa iyo biva n'iyo bijya. Hakurya sasa hano muri gengo do urabona ku ntore zaryoshye kandi aranyine babana shese nashese. Kumbe dore kibamba Cobra nanga abare abasore tubaze gukora akazi. Arabo yohereje ariko bataragaruka. Hakuno Kempo niwe ugomba kuguma iruhande rwa boss, bamwise Tempo. Tempo ntago ashobora kuva iruhande rwa boss. Do urabona baroringa niki yena ngo Savimbi ngo buduteza abantu ngo urumogi wagiye uvuga ko bakita kamowasi. Hakurya uko bakora sasa muri gara muri gengo yose hari abaje badepoza. Uyu ninde utumenyereye mani turi mwirigara wangu mwese. Mwese abishe umuryango we ntababonye. Murangize ngegera sha tempo ntabwo ashobora kuguma iruhande rwa boss. Mugire vuba mukora akazi aka gasore kamwe. Umusore bwaragiye burirabura cyane, agaruka yahinduye n'imyenda. Imbunda we buno tari yajya kuri sasu, yewega isasu. Umusore ubu yajeje hano, nta mikino iraho. Tari yajya kuri isasu amasasa ashiramo imbunda utuka sasu. Uzi ko ka gasore kari seriye wangu kisha umuntu bose atangira kugiramo n'ubwoba. Wa mbere hasi uwo si umurambo umwe wangu petit frere. Ukoze ikosa kombo uyu nguyu muryango we ngumi bashyira hasi ni benshi, ni umwe ariko umusore agomba kwihorera. Uwihorera mugeri yewega dore gukura umuntu amenyo bibaho amenyo. Garuka hano umugeri, dore umugeri. Ni benshi n'umweko sore yaje, dore umugeri yewe umugabo ufite akaguru rega kontura akajya nashaka. Buretse nze noneho, buretse nze nkwereke. Ndabona wowe akaguru kumva, reka nze mugeri akandagira agatuza. Ayiwe undi vayo habura gato. Uyu we si ubwa mbere mugeri musore nawe barakubita ariko ikimugenza arakizi. Impamvu bayise uwihorera baragiye ajya mwirigara. Garuka musore ntabwo cika intege hasi mujinga. Uzi ko twari twamusuzuguye sanze bamaze no gukwikira bavirayo icyarimwe. Barakubeshye peti yangu, barakubeshye cyane, barakubeshye. Baracyahari barazenguruka. Urabizi kuza umwe ni ikibazo. Tumuvireho indimwe, bamuvireho indimwe ari benshi. Mwereke bagiye kumukoraho korabo all stars. Sare kumbe barababeshye nibwo gitangira bashyira. Urabizi nkwema kanjye karenge reka n'ubundi boss yamembaga make bacaho. Uretse boss andima amezi 3 ntaho njya. Ayiwe boss andima amezi 3 uyu nguyu aza gufata hakuno umugeri musore ntabwo ayo hano biranga ingumi amenyo yewega nyagasani dore umugeri agatuza barakarangaza. Nanjye nigeze gukura umuntu iryinyo. Ngumi dore ingumi umugeri agatuza. Hariya ntabwo wagaruka, Arangije noneho ntabwo birarangira. Sindanyurwa. Mukice vuba. Kuko suri mu biki? Kuko akagenga ni mukarangiza vayo tempo. Nyirubwite umusore wa mbere boss yemera. Umusore wa mbere boss yizera. Petit. Ayo ni amanyamara banza arakandagira. Aha. Byuka turwane nk'abantu b'abagabo, nta kurwana uryamye. Mugabo turwane kigabo. Mwereke uburyo. Kwanza tazanagira ngo ndebe imirari cyangwa ndi Lampadina, akuramo paraburizi. Paraburizi tugira ngo ndebe imirari. Arangije oya, ariko reka mvanemo n'icyuma kubera ko uno musore ntibyoroshye. Yewe icyuma biranga, icyuma ku ruhande, inkokora, akabongosho, akabongosho, yeee, inkokora y'akabongosho, inkokora y'akabongosho, akabongosho, inkokora y'akabongosho, agasohoka ishyundu. Kanze nkwereke inga peti imbere ya bosi tazasuzugura, imbere y'umugabo ntabwo agera hasi, umugabo ntabwo agera hasi. Icyuma sasa, reka nze icyuma, icyuma umusore, dore ngo barabaga ibifu, dore amaraso, dore amaraso. Yararahiye uzakora kuri murumuna wanjye. Hakuno icyuma ku ruhande, mbere na mbere dore umugeri, dore umugeri, dore umugeri. Icyuma ku ruhande, urebe umugeri, umugeri, umugeri. Habura gato, habura gatoya, habura gatoya. Wangu ndabona bitoroshye, tangira kwishyushya uzabangu. Nari nagusuzuguye, nari nagusuzuguye. Noneho sasa yewe kutaza, kutaza mugeri agatuza barasyonyora. Arongera umugabo ntabwo atindayo, ntabwo umugabo atindayo, ntabwo umugabo atindayo. Mugeri yewe ga yewe ga, dore umugeri, dore yewe, dore umugeri, dore, dore umugeri, dore umugeri, imigeri itatu icyarimwe. Karakaro ntabwo nari nkazi, kara ni agakoryo, ariko ntaho arajya umugabo, ntaho arajya umugabo, ntaho arajya uretse nzi. Ubundi ubu nibwo ngitangira, nibwo gitangira. Kandagira, dore umugeri. Ariko nyagasani, uzi ko Boyika iyi filime yavuze ati kuva nabaho. Dore filime Boyika, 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 muramuzi. Asi kumba umusore uko yakageze hasi, dore ngo aratangira kwibuka uko no murumuna we bakinaga. Yakundaga murumuna we cyane nubwo yabanaga n'ubumuga. Dore kwibuka mu rugo mama gihari kuntu babaga. Usore uko yakageze hasi, ni gute wapfa? Byibuka kera papa wa gihari, isa gihari, uko byabaga bimeze. Wangu pagasi n'ubundi burana ari kuzabahemba menshi. Izi ni imbeba. Oya, nakunze bikoze cyane. Oya, nkunze ukuntu bikoze wangu. Ntabwo meze nk'abo bakaritasi ba. Abo bakaritasi bareke bapfe. Nzo kugura KTV. Wowe ukora akazi burangene narabuze umukozi umeze nkawe. Kumbe inyuma. Kumbe inyuma. Boss arebye akakaginga ni gapfara. Mweba akakaginga ni gapfara boss ujye ndebera. Yarasohotse yikwega yikwega. Icumuntu. Icumuntu, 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 mbabarira icumuntu. Umusore ntaho ajya. Ntago ndapfa. Kanze nkwereke. Jinga naganoga. Arawonda ariko bo bawonda ntanoga. Kanze ngura mbere guramponda sinoga. Mugabo dore umugeri we! Dore umugeri! Dore umugeri! Ariko sha abagabo bagira amenyo akomeye. Abagabo bagira amenyo akomeye. Ariya niyo utapfa ni handi ubusigaye uryaga akantu k'agapapayi, ubuntu bw'ubusupu n'ubuyawurute. Ngo shave ngo aravuye nawe n'uruva gusenya. Mugabo arongera aragaruka. Hano mugabo aradoda ingumba akana, hano barakagorora ibifu, ibifu. Mugabo arongera avayo. Ntabwo anoga, ntabwo yeee! Dore umugeri, dore umugeri, dore umugeri. Yewega, yewega nyagasani, dore umugeri, dore umugeri. Umugabo ntanuga, dore umugeri, dore umugeri, dore umugeri. Umusore yaragiye ararwana, ntabwo ananirwa, agomba kwihorera uko byamera kose. Rangije ano ngumi, urabona iryinyo arariciriye, muraribonye iryinyo arariciriye. Ariko nyagaze filime ziragwira. Barahana imigeri. Ntabwo akuno tempo, ntabwo ari umuntu woroshye. Umusore yaje yiteguye, ariko ye dore umugeri we, dore umugeri, dore umugeri, dore umugeri, dore umugeri, dore umugeri, geri kwipampa, dore umugeri. Feri zifatwa, muginga ntabwo ari bunyica wana. Muginga hakurya atangira kuyorana, gufatana ntibirimo, geri gufatana ntibirimo wangu, gufatana iyo byanze icyuma kiri ku ruhande. No ye dore umugeri we, dore umugeri. Hano umugabo aramutse agarutse nahita nyamanika. Umugabo aherayo, umugabo aherayo. Sasa wowe hakuno kumbi boss ufite kabucura yitwaza ngaha mu modoka. Barakubeshya sore ko yakavuyeyo. Peti tete vide, ntacyo ufite mu mutwe. Aja igihe wahereye abasore banjye bose urabagaritse usize ari intumbi. Ninde wakuntumye ubundi? Ubundi ninde wakuntumye? Unshaka wiki? Kandi umwicanyi naje kukwica. Urabona nsa nk'umuntu wishyira nze mwica. Njyewe urabona ndi umwicanyi waje kukwica? Umuryango mwishinje kuwuhorera. Umuryango wishinje kuwuhorera, ababyeyi banje, abavandimwe. Uhorera kuri ndesha. Njye nakugize iki? Nakugize. Ndakeka nta nubwo wibuka n'umuryango muvuye kwiga. Abo borishe ni benshi. Umugabo nta nubwo aba yibuka ku bundi mu bantu ni bande. Ejo nawe uriwe. Wewe naburana. Uri musaza wa yanga yadufotoye. Kumbe ni musaza wa ya bitch twasanze mu ishyamba. Ntabwo wamva mu nzara. Ahubwo urigemuye sha. Niwe twari twarasigaje. I'm gonna fucking kill you bastard. Kwaba kuva isasu. Isasu mu nda. Isasu rindi. Ariko imigeri sha wumvaga atsinda. Rero imigeri wumvaga kumbunda. Je suis cobra. Kurasa biranga. Kurasa biranga. Amasasu kubera abiri gusa. Umusore nubwo bamurashe ntabwo aragera hasi. Ntabwo aragera hasi. Ntabwo aragera hasi. Atihoreye. Ntabwo yapfa. Ntabwo yaruhuka. Amasasu abiri mu nda. Dore ngo arakurikira. Kumbe hano kugira ngo bosi biranga arafunze. Wanga arafunze ni mwirigara. Ni mwirigara gengo yose barayirangije. Kurira, kurira. Vayano kapfa we. Vayano hasi. Buretse. Ubutunzi bwinshi cyane. Mfite ubutunzi. Ariko buretse. Na ya hoteli yo kumwima nayigwa ariko ntunyice. Babarira rwose. Cyeka hari ubutunzi bwagura umuryango. Ubutunzi bwagura umuryango se. Kwiye gupfa. Kwiye gupfa. Is. Ushaka nta modoka ndagenda nitwara. Urakeka hari ubutunzi bwagura umuryango. Tubigenze gute ubwo? None tubigenze gute? Gupfa. Kwiye gupfa. Ijosi barabagarangije na sicyanyura ijosi bararibaza byebye. Umusore nuko yavuye nawe ameze nabi. Nawe ameze nabi. Nawe ameze nabi. Umusore nuko yavuyeyo aceho abari baramuhemukiye kumbe uko yagatambutse nagira ngo urebe hari utarapfa. Utarapfa, hari utarapfa. Tempo. Grenade dore ngo arayoherereza umusore ataha. Umusore agenda. Grenade uko yakaje, umusore agenda. Kibona grenade, umusore uko yasimbutse grenade imuzamura. Filime aho yatangiriye niba muhibuka. Filime itangira. Kwa kundi filime yatangiraga mwibaza byagenze gute niki? Umusore kumbe uko yakaguye hasi, umusore ntago yapfuye. Dore nguwo yarongeye arasindagira, asindagira ataha. Akaba ari nanga tugasoreje ndabakunda cyane Imana ibamera umugisha. Yari Savimbi wanyu nkuko bisanzwe. Ishimwe Scoot nyiri filime abateguye bo mwababonye. We icyo nakubwira, wegenda ujye kuri channel ahasigaye ukore subscribe kunumva filime buri uko isohotse. Channel nuko bayise Ishimwe Scoot. Noneho buri uko filime isohotse, filime ni nyinshi uzabonaho nyinshi. Buri uko filime isohotse wowe uzajya ubona ihita kugira ukore no kukazugira ku buryo bahita banakwibutsa. Urumva bahita banakwibutsa filime nuko igenze. Uwihoreraga mumenye uko byagenze. Imana ibamera umugisha nawe ubutaha. Ciao ciao. Hadashya hadashya hadashya.